Akarere ka Musanze ni kamwe mu turere dutanu tugize intara y'Amajyaruguru y'u Rwanda. Kakaba kamwe mu turere 30 tugize igihugu cy'u Rwanda. Aka karere kari ku buso bwa kilometero kari 530. Akarere ka Musanze gatuwe n'abaturage 362. Aka karere ka Musanze gafite ibirenge 15 ariyo Busogo, Cyuve, Gacaca, Gashaki, Gataraga, Kimunyi, Kinigi, Muhoza, Muko, Musanze, Motsi, Nyange, Remera, Rwaza ndetse na Shingiro. Umujyi wa karere ka Musanze uherereye mu murenge wa Muhoza. Na karere k'ubukerarugendo ko muri aka karere niho dusanga icyanya cya parike y'ibirunga mu Kinigi. Aka karere kandi gakikijwe n'ibirunga bitanu: Karisimbi, Bisoke, Sabyinyo, Gahinga na Mahabura. Ibi birunga ni bimwe mu bikurura ba mukerarugendo benshi muri aka karere gahora gahehereye amahumbezi meza ava muri ibi birunga. Muri pariki y'ibirunga dusangamo kandi amashyamba y'amoko menshi, ibihingwa n'ibiti birebire bigize ubwiza n'uburanga bukurura abantu. Muri iyi pariki kandi harimo n'ibiyaga birimo Icyaburira n'Icyaruhondo, hamwe n'indi migezi iteye amabengeza kuyitegeye. Mu mujyi wa Musanze ho hari amahoteli meza, amashuri, iterambere ku bikorwa remezo igaragarira ijisho. Ibirenze kuri ibi, ishusho nyayo ubudasabwa akarere ka Musanze kuri iki cyumweru tariki ya 12 Nyakanga umwaka wa 2020 hamwe n'ubuyobozi w'akarere ka Musanze Madame Janine n'Uwumuremyi kuri studio za BTN TV kuva isaa 5 n'igice kugera isaa 6 n'igice z'amanywa. Nimucikwe na 2 Nyakanga umwaka wa 2020 hamwe n'ubuyobozi w'akarere ka Musanze ndetse na Shingiro. Umujyi wa karere ka Musanze uherereye mu murenge wa Muhoza. Na karere k'ubukerarugendo ko muri aka karere niho dusanga icyanya cya parike y'ibirunga mu Kinigi. Aka karere kandi gakikijwe n'ibirunga bitanu: Karisimbi, Bisoke, Sabyinyo, Gahinga na Mahabura. Ibi birunga ni bimwe mu bikurura ba mukerarugendo benshi muri aka karere gahora gahehereye amahumbezi meza ava muri ibi birunga. Muri pariki y'ibirunga dusangamo kandi amashyamba y'amoko menshi, ibihingwa n'ibiti birebire bigize ubwiza n'uburanga bukurura abantu. Muri iyi pariki kandi harimo n'ibiyaga birimo Icyaburira n'Icyaruhondo, hamwe n'indi migezi iteye amabengeza kuyitegeye. Mu mujyi wa Musanze ho hari amahoteli meza, amashuri, iterambere ku bikorwa remezo igaragarira ijisho. Ibirenze kuri ibi, ishusho nyayo ubudasabwa akarere ka Musanze kuri iki cyumweru tariki ya 12 Nyakanga umwaka wa 2020 hamwe n'ubuyobozi w'akarere ka Musanze Madame Janine n'Uwumuremyi kuri studio za BTN TV kuva isaa 5 n'igice kugera isaa 6 n'igice z'amanywa. Nimucikwe ka tubasuze kandi tubifurize ibihe byiza nshuti bakunze ba BTN TV. Nizera ko abadukurikiye muri mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse no hanze y'u Rwanda mukomeje kugubwa neza. Ndabibutsa ko uretse kudukurikira kuri Free TV ya kuri Star Times, mudukurikira no kuri channel kandi ya Star Times 106.6, kuri canal Plus muradukurikirana kuri channel ya 388 hirya no hino mu Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi. Muradukurikirana kandi kuri satellite kuri channel ya 782. Gende yiseretse na yirusha moko ikiganiro ni sura ya karere ka Musanze niyo tugiye kureba. Ni byinshi bitandukanye byavuzwe byanagarutsweho ndetse nkuko murimo munabibona na karere gafite ibirunga, na karere kamahumbezi, na karere kameze neza cyane. Turaza kureba kubijyanye n'ubukerarugendo, turaza kureba kubijyanye n'iterambere ry'aka karere mu bukungu, turaza kureba mu mibereho myiza y'abaturage ba Musanze, turaza kureba kubijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, turaza no kureba kandi kubijyanye muri iyo mibereho myiza, turaza kureba kubijyanye n'uburezi, tuze kureba kuri gahunda zitandukanye zaba VUP ndetse n'izindi zifasha abaturage bakarere ka Musanze kurushaho kwiteza imbere. Ntabwo rero iki kiganiro nshobora kukifasha genyine ngo nshobore kugaragaza ino sura y'aka karere binyorohere, niyo mpamvu muri studio turi kumwe n'umutumirwa ngira ngo mpe ikaze n'umuyobozi w'aka karere atangire anatwibwira. Tubaye ikaze muri studio za BTN TV. Murakoze cyane. Ni n'Uwumuremyi Janine nkaba nyoboye akarere ka Musanze.
Murakoze cyane uyu ni umuyobozi w'akarere ka Musanze tugiye kubana mu gihe cy'isaha yose n'ugiye kudufasha kugaragaza isura nyayo y'aka karere ka Musanze. Meya, muratubwira ku bijyanye n'incamake y'aka karere, na karere kameze gute n'ubwo mu kirango cyavuze ko gari mu majyaruguru, ariko umwihariko w'aka karere ni uwuhe, mwibanda kuki mu buryo butandukanye? Murakoze cyane. Nibyo koko akarere ka Musanze ni kamwe mu turere dutanu tw'intara y'amajyaruguru, gafite imirenge 15, kakagira utugari 68 ndetse n'imidugudu 32. Dufite ingo 1,095 na 953 zituwemo n'abaturage 1,506 n'abaturage 302. Dufite ubuso bungana na kilometero kari 533 ndetse tukagira n'ubucucike bw'abaturage 766 ku kilometero kari. Wenda imirenge dufite nuko nabibabwiye ni 15 yose iri mu karere kacu k'amajyaruguru. Harimo ibice bibiri, hari imirenge twita ko ari amakoro ifata ku birunga, ariko hari n'imirenge isanzwe y'imisozi miremire. Imbibi rero z'akarere kacu ka Musanze ni majyaruguru. Tufite igihugu cy'abaturanyi Uganda ndetse na Congo. Ubwo ni imbibi duhuriraho n'ishyamba ry'ibirunga mu mirenge ine y'akarere ka Musanze. Hanyuma mu majyepfo tukagira akarere ka Gakenke, iburasirazuba tukagira akarere ka Burera, naho iburengerazuba tukagira akarere ka Nyabihu ko mu ntara y'iburengerazuba. Akarere kacu rero kagizwe ahanini n'imisozi miremire ndetse iri hagati ya metero 1,800 na 2,200. Nkuko nari nabivuze, hari ubutaka bwo mu gace k'ibirunga ari nabwo bwera cyane. Ubutaka rwose bukomoka ku makoro y'ibirunga burera cyane, ariko dufite n'ikindi gice kirimo imisozi miremire y'inombe. Tukagira ibihe bibiri by'imvura, kandi kubera n'uko hateye hegereye imisozi miremire hakonja, akenshi usanga duhinga umwaka wose. Wenda sinzi niba twaganira ku bijyanye, wenda mumaze kutubwira imiterere y'aka karere, ariko bamushobora kwita mutubwira n'iki kibanda kuki ese ku buhinzi n'ubworozi mu buryo bw'incamake. None tugende icyiciro ku cyiciro, nubwo n'abadukurikiye barabibona imisozi miremire ikere kuri ka, tubanze duhere ku baturage batunzwe n'iki cyane mu karere muyobora. Murakoze cyane. Birumvikana nk'uko nari mbivuze, dufite imirenge yera mu majyaruguru muri rusange, ariko by'umwihariko mu karere ka Musanze tureza. Dufite ubutaka bwera cyane cyane ubwo navuze bwegereye ibirunga, bivuga ko abaturage bacu abenshi batunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi, ariko hari n'ahandi bakura imibereho. Twavuga aho bagenda babona amafaranga hirya no hino, cyane cyane ko akarere kacu gasurwa cyane na ba mukerarugendo. Iyo rero badusuye badusigira amafaranga, badusigira indi mibereho, ibyo byatumye ndetse tugira n'akandi kazi gatandukanye n'ubuhinzi. Wenda Meya, reka hano tubanze duhere ku bijyanye n'ubuhinzi. Mashusho mukanye nari ndimo mbona kubanga bibi batwerekaga ukabona hari ibihingwa bitandukanye. Igihingwa mwatubwira muti wenda hari ingano se, hari ibigori se, hari iki ku bijyanye n'ubuhinzi? Duhere ku buhinzi, ni nk'ibihe bihingwa by'ibanze se mubibonera amasoko mu buryo bworoshye? Abaturage bibagendekera gute? Murakoze cyane. Ukomoje ku buhinzi, nibyo ubuhinzi buradutunze kandi butunze abanyamusanze benshi ndetse n'igihugu cyose, kuko bakunda kuvuga twese turabizi ko akarere ka Musanze ari ikigega cy'igihugu. Duhinga rero ibirayi, duhinga ibirayi byinshi bihagije. Abahinzi bacu bafite n'ubumenyi bukomeye mu guhinga ibirayi. Tugahinga ingano, ingano nazo turazihinga, nkeka ko zitaboneka mu duce twinshi tw'u Rwanda, ariko ingano ni umwihariko nawo w'amajyaruguru. Ndetse duhinga n'ibigori n'ibishyimbo. Ibyo ni byo dukunda kwibandaho. Ibishyimbo duhinga
nibishimbo bya mushingiriro bita mushingiriro bya bindi ushiraho igiti rwose kikazamuka kigashamika kugera ku shuri shuri dufite rero n'ubworozi ubworozi bwo mu biraro cyane cyane dufite abaturage bamenyereye korora ubworozi bwacu ni inka nziza umuntu akoriza ashoboye zimuha amata icyo cyambere amata akahabwa umuryango we ariko akanasagurira amasoko ibyo rero bituma na wa muturage w'umuhinzi mworozi anabona ifumbire yo gushyira muri ya mirima twabonye ku buryo ari ubworozi bumuha imibereho imibereho ikaba myiza ariko ubwo bworozi bugatuma noneho agira n'ubuhinzi bwiza bumuha umusaruro ngarutse rero nko ku birayi dufite amakoperative asobanutse kandi yabigize umwuga ku buryo dushobora kuba dufite amakoperative yishakamo imbuto akenshi imbuto z'ibirayi zikunda kubura ariko amakoperative manini yishakamo imbuto kuko aba yakuye umwimerere w'imbuto mu bigo dukorana na Vanharab ifite n'icyicaro mu karere ka Musanze ifite ishami rya Musanze bibanda ku birayi no ku mbuto nziza icyo gihe abahinzi b'ibirayi bashobora gukurayo ya mbuto y'umwimerere mu butubuzi bwa Rab nk'ikigo kibishinzwe hanyuma nabo bagashobora gutubura iwabo ibyo byatumye tugira ibigega byinshi cyane bihunikwamo ibirayi guhunika ibirayi biri mu buryo bubiri hari abahinzi bakura ibirayi bakabihunika bakazabyana ku isoko haciye igihe byumutse bimeze neza hari n'ibihunikwa kugira ngo bizabyare imbuto zizahingwa muri sizoni ikurikiyeho Arakoze cyane ni umuyobozi w'akarere ka Musanze madamu Janine n'umuremyi turi kumuri iki kiganiro turimo turareba ishusho y'akarere ka Musanze turare byinshi bitandukanye murakoze cyane kutubwira ku buhinzi n'ubworozi mbere uko tujya ku kindi cyiciro ibi mu bitubwiye nk'umuyobozi ariko abaturage bo barabivugaho iki ku buhanga bw'ibyuma Trezor wamfasha kugira ngo tubanze turebe ku buhinzi n'ubworozi ese abaturage ba Musanze bo barahuriza hamwe n'ubuyobozi bw'aka karere ko bamerewe neza reka tubatege amatwi Musanze ni nziza ubuyobozi bwiza Musanze ni nziza ubukera rugendo Musanze ni nziza n'amadovize Musanze ni nziza ayayayaya Musanze ni nziza n'umutekano Musanze ni nziza iwacu Musanze Musanze ni nziza Musanze ni nziza Yeah tujye Musanze nana kimwe nasanze byose turabikunze isange mu bayo uzakunda kakarere keza katunse gatekanye Ubuhinzi bwacu bumaje kutugeza ku iterambere navuga ngo nk'umuntu hari igihe icyo umuntu akeneye ajya abasha kukibona bitewe n'ubuhinzi abantu benshi bajya babura amafaranga ariko nk'iyo afashe neza umusaruro ugerageza kuwugurisha niyo ugurishije ukabona amafaranga bigatuma ukora ikindi gikorwa umuhinzi yateguye gukora indi mushinga imbaraga dukoresha nizo kwita navuga ngo nuko twahujije nk'ubutaka kuko iyo duhuje ubutaka turindira hamwe ibyonnyi biza kutwonera nawe uri kubona ko ibirayi byacu ari byiza ubwo rero iyo bihari nk'ibi ngibi urakura ukabona ibyo ugurisha ugasigaza imbuto saruro kugira ngo ube gutya rero tugira abahi agoronome baza kutugira inama y'ukuntu twabigenza niyo mpamvu muri gusanga ibirayi bimeze bica tukazana ifumbire tugashiramo n'imborera nuko ugasanga ibirayi bimeze neza gutya kera ntabwo twakoreshaga ifumbire ntabwo twakoreshaga inyongera musaruro twarazaga ibirayi tukabifata umuntu agahinga yarangiza akagenda aratabara ashoramo intoki gusa bikarangira ntashiremo ifumbire ariko buno kubera abagoronome nukuza umuntu agacukura imyomba agashiramo imborera agashiramo ifumbire ugasanga rero ibirayi mbese bimeze neza bikagira n'ico byatugezaho izi mbuto z'ingano mubona dufite hano tuzihabwa na rabu abashakashatsi bakaziduha hatwa abaturage kugira ngo dushobore kuzitubura iyo baduha ingano baduha amafumbire noneho natwe tugashyiraho imbaraga zacu kugira ngo dushobore kuba umuntu kuzimeza uku nguku mbere tutarakoresha amafumbire twarahingaga ntidushobore kubona umusaruro ariko ubu ngubu aho tuboneye amafumbire
ubu dusigaye turahinga tukeza kuko tuba dukoresheje iryo koranabuhanga ifumbire n'imbuto nziza baba baduhaye zaturutse ku bushakashatsi muri rabo bagoronome batugiraga inama dufite umushinga tubamo noneho bakatubwira nuko turahinga natangiriye ku nyana ingana n'iyi niyo wampaye ndayorora irakura irabyara giye kubyara ibyara inyana ndayitura irongera ibyara inyana irongera isibira y'ibyara inyana irongera isibira y'ibyara inyana irongera isibira y'ibyara inyana irongera isibira y'ibyara inyana none kugeza aho duhagaze iki gihe nani yanka igitegejeje aha nta zindi nka zindi navanze nazo iyo baguhaye inka ukwiye kuyikunda kandi iyo ukunze umurimo ufite ugenda neza bampaye inka mfite inzu y'ibyumba bitatu urukumva none ubu ndi mu nzu y'ibyumba bitandatu inzu ifite parafo ifite umuriro kandi abana banjye barize bararangiza hari byinshi twagiye tugeraho ubu buri munyamuryango afite itungo mu rugo yatugejeje ku buryo bwo kubona amasoko ubu ibigori twari dufite mu myaka yashize twayigemuraga muri yagise tubihujije tubona amasoko yaguye afite ifaranga rigiye gutuboka ariko twasanze kugurisha ibigori bidahagije niyo mpamvu turi kubakora uruganda naberetse intumbero yacu ni ugukora kawunga ndetse tukaba dufite icyifuzo cy'uko tuzabasha no gukora ibiryo by'amatungo tukabasha guteza imbere aka karere dukoreramo ndetse tukagura n'imbibi tukagera hirya hari umudamu wagendaga ibigori ngahinga mvanga n'ibishyimbo ubwo maze guhugurwa ubwo ndagenda ikigori ngiterera ku gihe nkagiterana ifumbire imborera n'imvaruganda ikigori kiranyitaba yewe koperative ifite akamaro dutanga mituweli ku gihe abana bakabona amakayi ku gihe ariko wa mubyeyi uti uriyo mu bwigunge nta kuntu yabona kunda sobanukirwa kugira ngo umwana aje kwishura icyo nababwira yuko bakwitinyura bakimara ubwoba iyo wikuye mu bwoba ukasanga bagenzi bawe mu kibumbira hamwe nta kibananira nta cyo mutageraho Okay, hagataho rero tukaba tugarutse rakoze cyane Gaston Irembere nadufashije kugira ngo aya mashusho yaba baturage ndetse Meya atari irongera ibyara inyana irongera ibyara inyana rwose muturage mu karere mu gihugu bameze neza mwabivugaga ariko urabona ko abaturage none aho ubwo babihoramo umunsi ku munsi mwe murabarebira ariko baza akamaro kabo hari nk'ubuhamya mbonye bw'umwe mu badamu rwose yari ati nateye ikigori kiranyumva neza kubera ifumbire Meya reka tuhite tubihuza ibi byose reka tubihuze na gahunda zitandukanye zigenerwa n'ubundi bantu baturage hari gahunda ya gira inka ndebye kuri zira nka ndibaza ngo gahunda ya gira inka mu Nyarwanda ko yageze kuri benshi Musanze bimeze bite murakoze cyane gahunda ya gira inka nyakubahwa perezida wa repubulika yatekereje abanyarwanda kandi akayishyira mu bikorwa yageze kuri benshi koko muri Musanze guhera muri 2006 inka zimaze gutangwa zigera zirenga 1,800 kandi iyi nka itanzwe nk'uko abivuga nk'uko babitubwiye yarayibonye irabyara aritura ngo yarituye uwo yayihaye nawe yarituye murumva ko ziba zarageze ku bantu benshi gira inka rero koko ifitiye akamaro kanini abaturage ba Musanze dore nko kuri uyu mwaka tugiye gutanga uyu mwaka ushoje tugeze ku nka muri uyu mwaka gusa zenda kujya ku 1,444 abaturage babonye muri uyu mwaka izo rero nazo zizabyara biture buri muntu bizarangira koko ageze ku ntego nk'uko nyakubahwa perezida wa repubulika yabyifuje wenda hari gahunda nyinshi rero zigenerwa abaturage hano wenda mwahunda tukata tubinabihuza na VUP aha yego VUP natwe yatugezeho yageze no ku baturage benshi iyo VUP twavuga ko harimo ibice nka bitatu hari VUP ikorwa n'abantu bafite ingufu bashobora gukora mu mihanda bashobora gukora imirimo inyuranye guca amaterase n'iki ku buryo nka buri kwezi dusohora amafaranga agera kuri 100,000,000 yishyurwa abantu bakoze iyo mirimo ariko kandi hari n'abantu b'abakecuru abasaza badafite intege abo nabo bitabwaho ku buryo
babona amafaranga agera kuri miliyoni 37 340 buri kwezi. Ayo nayo abagiye mu baturage. Hanyuma hakaba na n'amafaranga ahabwa abantu bashoboye gukora ariko imirimo yoroheje gukora isuku hirya no hino naho dusohora amafaranga agera kuri miliyoni 300 ku mwaka. Ibyo byose ni ubufasha bunyuze mu mirimo yabo ariko bukagera ku bantu benshi. Nka navuga nko muri VUP dukoresha abantu benshi barenga 3,700 abakora imirimo yoroheje barenga 2,200 bari abasaza n'abakecuru nabo barenze 3,281 numva na amafaranga ajya mu baturage kubyo ntibasonza ikindi bagashobora kubona bya ibibafasha mu buzima ariko bakibuka kwigurira mitiweli mitiweli kugira ngo bazashobore kwivuza. Tukiri kuri mitiweli do sante ubwo tubitse tunahanzwe tuhaje mitiweli do sante bumpagaze mute ubu ngubu twatangiye uyu mwaka wa turangije turi kuri 89 birenga ariko ku mwaka uyu mwaka dutangiye kuva ku itariki ya mbere z'7 muziko twatangiye kwivuza noneho uyu mwaka gahunda dufite nuko abaturage bose bamaze umwaka byitegura ku buryo bari muri bimina bya mitiweli. Ubu ngubu twatangiye gukora ku buryo mitiweli abari bari mu bimina bo barangije kwishyura hari n'abishyurwa na leta birumvikana no byarangije kandi turakataje ku buryo twihaye ko mu mpera z'uyu mwaka abaturage bose bazabasha z'uku kwezi I mean mu mpera z'ukwezi kwa 7 abaturage bose bazaba bagezejwe ku buvuzi bw'ibanze buri hafi yabo binyuze muri mitiweli dusanga. Meya mukomoje ku bijyanye n'ubuvuzi bw'ibanze bihita binganisha ku bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage kwihagaze turaza kwita tubibuza kandi mutubwire ku bijyanye n'ama poste de santé ama centre de santé cyangwa se ibigo nderabuzima ndetse n'ibitaro serivisi zose zatangirwa niba abo bantu koko bashobora gutanga mitiweli no kuba ngo bafite uburyo bajya gusaba serivisi kwa muganga urwaye ariko se ubuvuzi bwo bwegerejwe abaturage buri kuri bose ku buvuzi muhagaze mute twite twinjira mu mibereho myiza y'abaturage ba Musanze mu karere yobora muri rusange. Murakoze cyane ubuvuzi ni byiza ko wa mugani kujya mitiweli dafite aho yijyana kwivuza byabigoye. Dufite ibitaro bikuru bya Ruhengeri tukagira ibigo nderabuzima 17 biri mu mirenge itandukanye hanyuma tukagira n'amaposte de sante 27. Birumvikana ko poste de sante ntabwo zajya mu tugari twose ariko nibura umuntu ashobora kujya kwivuza mu kagari baturanye bahana imbibi kuko byose birakora. Hanyuma kandi dufite n'abafatanyabikorwa bafite ibigo by'ubuvuzi bitandukanye ama polyclinique ama dispensaire bigera kuri 6. Hanyuma dushobora no kugura imiti mu mafarmasi atandukanye agera kuri 20 mu karere ka Musanze. Reka tuve ku bijyanye n'amavuriro hanyuma tujye ku yindi mibereho y'abaturage muri rusange. Umuntu udukurikiye ari we Musanze yaba akomoka Musanze cyangwa ari ahandi mwavuga ko umuturage wa Musanze ubu abayeho ate? Umuturage wa Musanze abayeho neza. Icya mbere imibereho y'abaturage hagomba kuba umutekano w'ibiribwa. Ibiribwa ngo twabivuzeho turahinga kandi tukeza tukabona ibiribwa hafi kandi bifite ubuziranenge kuko biba bivuye hafi yacu. Ikindi mu buzima bw'abaturage abana bacu bagomba kwiga bagomba kujya mu mashuri kugira ngo bazashobore kwibeshaho. Dufite rero amashuri y'incuke agera ku 192 tukagira abanza amashuri 95 tukagira n'ayisumbuye amashuri ibigo by'amashuri 54 ariko dufite n'umwihariko wa za kaminuza. Dufite amashuri ya kaminuza 7 harimo ayigenga ndetse n'aya leta harimo kaminuza y'u Rwanda harimo Inesi harimo ishuri ry'imyuga rya TVET rya IPRC Musanze MIPC University of Kigali ndetse dufite n'ishuri rikuru rya gisirikare RDF Staff and Command College. Ayo ni amashuri dufite tutibagiwe na inishuri rya gipolisi National Police College
nayo ayo namashuri dufite numva ko rwose abanyamusanze dufite byose nabandi baza batugana bagana ayo mashuri tutarava ku mashuri reka nsabe ku buhanga bw'ibyuma Trezor dufashe turebe se ku mashuri abaturage ba Musanze bo barayavuga iki hanyuma tuze kugaruka mu kanya tugaruka ku mibereho muri rusange nanone Musanze ninziza ubuyobozi bwiza Musanze ninziza ubukera rugendo Musanze ninziza n'amadovize Musanze ninziza ayayayaya Musanze ninziza n'umutekano Musanze ninziza iwacu Musanze Musanze ninziza Musanze ninziza amashuri duhahamukanye n'indero abana ubu ngubu ntibakibasha kujya kwiga bavunitse bigira hafi nkatwe noneho nk'ababyeyi natwe bitubera byiza nko kuba twabasha kubakurikirana bitatugoye noneho no kugera ku ishuri bikaba byabasha kutworohera kubasura nka kera ibigo byabaga biri kure y'umwana umuntu ntiyabashaga kumenya uko ubuzima bayeho ku ishuri mbega ngo amenye nko kuba uko umwana akurikirana amasomo muri makeye ibigo by'amashuri bidufasha kuba abana kera babaga inzererezi ariko abana barajijutse abana ntabakigira umwanda mbese ibigo by'amashuri byatugira akamaro cyane aho bitandukaniye nuko n'incuke zija ku ishuri kandi kera ntago abana babona uko bagera ku mashuri incuke zirigwaga mu rugo ariko ubu kubera ko amashuri gatwegereye abana bariga nta kibazo natwe muri rusange nk'ababyeyi baburaga ukuntu bashaka imirimo dusigaye tubona imirimo abana nabo bagiye ku mashuri bigatuma natwe twiteza imbere mu rugo Musanze ninziza ubuyobozi bwiza Musanze ninziza ubukera rugendo Musanze ninziza n'amadovize Musanze ninziza ayayayaya Musanze ninziza n'umutekano Musanze ninziza iwacu Musanze yumvikana ko n'abantu baturage batandukanye ubwabo barishimira amashuri nk'uko mwari maze kubikomozaho Meya mbere yuko tujya ku mibereho myiza y'abaturage bagira icyo bayivugaho nubwo mwari mwamaje kubikomozaho birambuye mu kanya turaza kureba ku bikorwa remezo mbere yuko tujya ku bukerarugendo nta bindi bikorwa abaturage bagenerwa twabonye za VUP tubona za Girinka tubona amashuri amavuriro bihereraho oya ntabwo bihereraho ahubwo turakomeje turakataje ibindi tugira kugira ngo ibyo byose bishoboke wa muturage ni yeza arabijyana he arabinyuza he biragenda bite hari ibikorwa remezo rero by'ingenzi umuturage nabyo akenera twavuga nk'imihanda dufite imihanda y'ibitaka cyane cyane ya indi fasha abahinzi kugeza umusaruro ku masoko imihanda ikorwa ku buryo umuturage ashobora kuva mu murenge ajya mu wundi ifite ibirometero 94 n'ibice 4 iyo mihanda irimo muri ya yindi ikorwa n'abaturage bagizemo uruhare bayikorera isuku bongera kuyisana iyo yangiritse mu gikorwa cya VUP ariko dufite n'imihanda yubatswe n'akarere ifite nyine ibirometero 94 dufite kandi n'imihanda yubatswe ya kaburimbo cyane cyane mu mujyi iyo mihanda nayo iradufasha cyane kugira ngo dushobore kugira ubwiza murabona ko imihanda rwose turayifite kandi imeze neza hari n'undi mwihariko w'imihanda y'amabuye dufite amakoro burya turuka ku birunga nayo dufite umuhanda twagerageje dukora ibirometero birenga 2 y'umuhanda w'amabuye acunze w'amakoro kandi umuhanda ukomeye ni umuhanda mwiza ku buryo atari ngombwa ko dushyiramo kaburimbo cyane hanyuma hari n'ibindi bikorwa remezo bya ngombwa hari amashanyarazi n'amazi amashanyarazi dufite adufasha abaturage b'akarere ka Musanze kwiteza imbere bakora ya mirimo itandukanye n'ubuhinzi kubera ko twabonye ko ubuhinzi niyo mirimo bakora cyane ariko imirimo itandukanye n'ubuhinzi y'amashanyarazi ahari bashobora gukora iyindi mirimo itandukanye kubaza gusudira atari ngombwa kujya kubishaka ahandi byose bakabyikorera ibikorwa remezo rero by'amashanyarazi ku bufatanye na REG turabifite kandi
bigera hose no mu cyaro ntabwo ari mu mujyi gusa no mu cyaro turayifite dufite imiyoboro y'amashanyarazi agera mu mirenge itandukanye dufite nk'umuyoboro wa gashaki Rwaza Shingiro Kinigi Gasiza Nkotsi Umurenge wa Musanze aho hose hanyura amashanyarazi za Busogo Nyagisozi hose rwose amashanyarazi imiyoboro irahari nubwo itaragera kuri buri muturage ariko ni ibintu tuzageraho vuba tudatinze abaturage rero bakoresha amashanyarazi byatumye bava kuri 18.6% mu mwaka wa 2010 none ubu tugeze kuri 49.3% murumva rero ko amashanyarazi turayafite agenda yiyongera hanyuma dufite n'ibindi dukenera cyane amazi isuku n'isukura ni ngombwa kugira ngo tubeho dukenera amazi mu bintu byinshi mu cyaro rero tugeze kuri 87% ntabwo turageza ku 100% nkuko tubyifuza ariko mu mujyi ho tugeze kuri 95% amazi yo mu mujyi kandi ari kongerwa cyane kubera ko akenewe ku buryo kufatanya na WASAC hari umuyoboro w'ibirometero 41 tugiye kubaka ku buryo bizotuma amazi yo mu mujyi noneho yiyongera nubwo tugeze kuri 95% ariko na 5% nako ni ngombwa ko babona amazi meza. Meya ibingibi biratuma ya mibereho twavugaga irushaho gushinga imizi hari ikindi gishimangira imibereho myiza n'ubukerarugendo ariko mbere yuko tubuzaho hari aho tubona bamwe usanga batuye mu midugudu hari za icyitegerezo Musanze bihagaze bite murakoze nibyo koko dufite ibyo twita IDP Model Village ni imidugudu y'icyitegererezo twebwe dufite imidugudu itanu y'icyitegererezo yatujwemo abanyamusanze kandi iyo umudugudu wubatswe bya bindi byose twavugaga biramwegerezwa akabona amashanyarazi hafi akabona amazi hafi akabona ishuri ry'incuke hafi akabona imibereho hafi ndetse na za nka twabonye zikamugeraho iyo midugudu rero n'indi ndetse duteganya kuzubaka idufasha kugira ngo abaturage bacu bature neza yewe n'uhegere wiyubakiye abona kuri bya bikoresho kuri bya bindi amazi abamwegereye ntabwo wenda bari muri iyo nzu ariko we yishoboye kwiyubakira iyo rero ibyo byose byahageze n'abandi baturanye bose bageraho Rakoze cyane Meya rakoze cyane ni umuyobozi w'akarere ka Musanze Madame Janine n'umuremyi no turi kumwe muri iki kiganiro turimo turareba ishusho y'aka karere ka Musanze turareba byinshi bitandukanye namaze kubona ubutumwa turaza kubakira mu kanya kuri telefone nitumara kuba kubukira urugendo turaza gufata iminota nk'itanu tubakire telefone tuza kubakiraho niyo mubona kuri screen yanyu ni 0786 6685 3 hari abantu natangiye kubona bashaka kubaza kubukira urugendo hari abantu bavuze ngo aho hantu ngo mwagiye kwicara ku birunga gute ikoranabuhanga niko rimera BTN TV nuko tumeze turi muri BTN ariko turi no mu birunga hari n'abazo mbwira ngo mpamwe ngo ukira kirunga ngo kirekire n'icyo bitasa byinyo simbizi imyeraza kudufasha ariko reka nsabe gato terezero kubanga bw'ibyuma hari abaturage banishimira banavuga imibereho yabo kwihagaze bamwe bavuga bati uburyo tubayeho imyaka 2026 ishize u Rwanda rwibohoye ni myinshi abanyamusanze ngo barakataje terezero dufashe Musanze ni nziza ubuyobozi bwiza Musanze ni nziza ubukera rugendo Musanze ni nziza n'amadovize Musanze ni nziza ayayayaya Musanze ni nziza n'umutekano Musanze ni nziza iwacu Musanze Musanze ni nziza Musanze ni nziza twabaga mu nzu imbi cyane yararagitura ariko noneho kubera Imana twagiye kubona tubona dutuye hano mwaya amazu uri kubona meza gutya Twagezemo twarishimye cyane tubonye ahantu tuvuye naho tugiye noneho ikirenze icyo turongera tubona tubonye n'inka zukamirwa ubu turanywa amata nta kibazo ubu ngubu nta bwaki ubuzima turimo ntabwo tunyagirwa kandi ubuzima turimo tuja guhaha ariko twasaba tukabona aho turyama
ibyo tukabishimira Imana. Mbere twari tubayeho imvura yaragwaga amazi gakaja mbese imvura yagwa amazi gagatembera nko munzu wavuye nko guhaha nyine amazi gaka ugasa wasanga amazi gari munzu n'utwiza intubone kututeka ariko abona turi kugenda tukirigwa iyo twataha imvura yaba yaguye tugasohora dufite uburyo turinjira mu nzu igaragara ahantu narindi hari hameze nabi cyane ubwo niko kumpa inzu hano numvise nishimye cyane numva amaseka ahubwo garandenze cyane numva ndishimye cyane twebwe twari turi mu nzu mbese yari inzu y'ibishwangi by'utubati umugabo wanjye yari yashakishije ku bati 500 yari amabati 7 n'igice ubwo ni ukuvuga ngo abana bararaga ku mashiga agakono tukagashyira munsi y'uburiri udukwi tukadushyira mu ntarure ibintu nk'ibyo ninkubwira ngo sinifuzaga ko hari umudamu mugenzi wanjye wansura ntabwo nabyishimiraga na gato kuko niyumvaga ko ntari umuntu nk'abandi ahantu nari ndi n'umutware wanjye twumvaga ari twe mu buzima bwacu tubayeho twenyine ko nta muntu watumenya mbese tukivuze ko nta muntu watumenya nagiye kubona mbona bampaye inzu y'ibirahure mbona bampaye inka ngo nkamirwe n'abana ubwo naravuze ngo ntabwo bishoboka ntabwo ari njyewe kubyakira byamanje kumara nk'iminsi nk'ebyiri ndimo ndamushimira ibihe byose ndamushimira Imana irakamuha ijuru ryiza ubuyobozi bwiza Musanze ni nziza ubukerarugendo Musanze ni nziza n'amadovize Musanze ni nziza ayayayaya Musanze ni nziza n'umutekano Musanze ni nziza iwacu Musanze za tubukira rugendo nyuma nyira mibereho y'abaturage ndetse bigaragara ko basigaye batuye mu mazu koko ajyanye n'agace batuyemo niko navuga agace keza nkuko mubibona wa mugani mereka nange mpere kuri kira kibazo biriya birunga turimo tureba ubwo twinjiye ku bukira rugendo nibyo abakira rugendo bagendamo batsura mu bukira rugendo bagaze gute mu karere muyobora baza kureba ingagi birunga muri rusange tubwire naye amadevize twumvaga muri iyi ndirimbo ko ngo kirugendo tuzana amadevize ese aho ntiyizira ba bazungu gusa muturage wa Musanze akaba ataranakoze ikirengera mu kirunga mbona bimeze bite ku bijyanye n'ubukerarugendo murakoze cyane ubukerarugendo nubwo twakomeje dutangira butuzanira amadevize nk'uko bivuze kandi amadevize agera ku banyamusanze nibo ba mbere hanyuma akanagera no ku gihugu nibyo koko abakerarugendo turabafite pe turafite benshi baradusura ku buryo banadusigira n'amafaranga atari makeya ku by'ibyo rero abakerarugendo twagize nko mu mwaka ushize ko muri 2019 bari bageze ku 35 ku mwaka umwe ntago ari bake kandi murumva abo n'abakerarugendo baje bakanyura mu kigo kibishinzwe bakiyandikisha ibihumbi 35 ntabwo ari bakeya ubwo baza iyo baje abenshi barara muri Musanze birumvikana amafaranga bakayasiga muri Musanze cyangwa igice cy'amafaranga abatunga bayashyira mu mahoteli atandukanye Musanze dufite nayo atari makeya ubwo dufite amahoteli agera kuri 38 meza hatabariwemo amaresitora amaloji amahoteli aciriritse ariko amahoteli 38 muri amahoteli kandi harimo 5 ari ku rwego rw'isi navuga nka Singita navuga nka One and Only navuga Bisate Lodge Hotel mbese ni amahoteli ari ku rwego rw'isi ni Singita cyangwa ni Bisate rimwe iherutse kuza noneho muri 100 ya mbere ku isi uretse no kuri urwo rwisara hari kandi Bisate Lodge nabonye uvuga ko yego nawe mbibona nuko Bisate Lodge ariyo yaje mu 100 ya mbere ku isi iherereye Musanze abantu bumve ko Musanze rwose Musanze nta muntu utahagera uwo ari we wese ku isi rwose yahagera kuko dufite aho twamwakirira hakomeye ikindi twavuga nuko tubona hafi amadolari arenga 20,000 umwaka azanywe n'abo bakerarugendo
ayo madorari rero ntago ari makeya kuko nayo agira icyo azanira igihugu. Kandi ikindi navuga nuko iyo abakerarugendo baje baza baherekejwe na ba bandi ari abatwara imodoka ari abafasha kumenya Musanze, abo bose imibereho yabo ibera muri Musanze, bigatuma rero n'abanyamusanze babyungukiramo. Ikindi aba bakerarugendo batumye tuzamura impano y'ubukorikori ku buryo urubyiruko rwacu, abadamu bacu, abaturage baturiye parike y'Ibirunga bahise bagira ibitekerezo bigenda bivuka kubera babakerarugendo n'ibyo bakeneye. Ibyo rero bigatuma abagore, urubyiruko rutekereza ku byo rwakora kugira ngo rubone amafaranga aturutse muri babakerarugendo. Ikindi wenda navuga nuko ku rwego rw'igihugu hari gahunda y'uko ibivuye mu bukerarugendo uturere tuhaturiye ku rwego rw'igihugu nabo bagiraho icyo babona nk'abaturage. Nyeka ho urwego rw'igihugu baduha 10% yavuye muri rusange mu bukerarugendo, ku buryo twebwe nk'akarere ka Musanze tubona amafaranga arenga miliyoni 230 buri mwaka yavuye mu bukerarugendo muri rusange. Ayo mafaranga rero ni yayandi dushobora kwifashisha mu kongera cyangwa se mu gutunganya imibereho myiza y'abaturage baturiye iyo parike y'Ibirunga. Ayo mafaranga rero adufasha mu dushobora gufata abaturage kuko mbere ubukerarugendo butaratera imbere hari abaturage bari batunzwe no kujya mu Birunga guhiga, kwangiza ishyamba uburyo umwe cyangwa ubundi. Ayo mafaranga rero adufasha kugira ngo icyambere no gutuzwa neza, icyakare no kubonerwa imirima yo guhinga, amazi, amashanyarazi akabegerezwa. Aya mafaranga araturuka mu bukerarugendo, mwumva ko aradufasha cyane. Nubwo muri iyi minsi habaye gukomwa mu nkokora na COVID-19 ariko mwumvise twese twumvise ko bigiye kujya gutangira Ni munyemerere Meya twite tunabihuza na COVID-19 umugani yakoze mu nkokora kimwe n'ahandi mu gihugu no ku isi muri rusange. Mufite mudatubwira ingamba ahubwo mufite zo kugira ngo muhangane n'iki cyorezo mu Rwanda hirya no hino. Musanze mufite umwihariko, mwirinze gute iki cyorezo Musanze? Murakoze cyane. Muri Musanze nk'ahandi hose dukurikiza amabwiriza y'ubuyobozi bukuru bw'igihugu, cyane cyane ko butureberera mukaduha umurongo ngenderwaho. Uwo murongo rero cyane cyane gukaraba intoki kenshi, kwambara agapfukamunwa, guhana intera, kwipimisha iyo urwaye, ibintu nk'ibyo. Ni ukuvuga ko buri munsi, umunsi ku munsi, akarere ka Musanze ndetse no mu mirenge turahura tukareba uko amabwiriza yashyizwe mu bikorwa mu byo twise task force yo kureba ko amabwiriza yo kurwanya COVID ashyirwa mu bikorwa. Iyo task force ihuriweho n'inzego nyinshi zitandukanye ari mu murenge ari no ku karere kugira ngo turebe ukuntu duhangana n'iki cyorezo. Mu rwego rwo guhangana n'iki cyorezo hari uburyo bwo gukaraba kenshi intoki, butwubatse ubukarabiro buhoraho bwubakiye ahantu henshi ku masoko ahura abantu benshi. Navuga ku masoko yo mu mujyi, havuga muri gare, haba ku bitaro, kuri poste de sante, ku kigo cy'urubyiruko, aha urubyiruko rwakundaga guhurira, aho hose hari ubukarabiro bwubatse buhoraho, ariko hirya no hino hari za kandagira ukarabe. Birumvikana imbere y'amaduka hakaba hagaragaraho umuntu ahagarara n'ibindi. Ikindi ni uko kwambara udupfukamunwa bigomba kuba umuco, kandi agapfukamunwa kakambarwa neza mu gihe usohotse ugiye mu bantu benshi. Ikindi dukora ni uko aho hahurira abantu benshi nibura tubafata ibipimo by'ibanze, kubapima umuriro. Ku masoko, abantu binjira mu isoko, abantu binjira kwa muganga, abantu binjira mu nyubako ari abantu benshi, hose hari ahantu bapimirwa umuriro kugira ngo nibura icyo kimenyetso cy'ibanze abaturage bamenye uko bahagaze. Bivuze ko buri munsi tugira hafi 50,000 byapimwe hirya no hino no mu centre de sante yo mu karere ka Musanze no mu masoko n'aho hose hahurira abantu benshi twavuze. Duhurira
tuhapimira umuriro abantu bagera hafi 150 ku munsi. Ikindi gikorwa nk'akarere nyine kazasurwa n'abantu benshi bavuye hirya no hino, abo bantu bakakirwa n'abanyamusanze benshi. Ikindi turi gukora by'umwihariko ko warubajije muri kwitegura gute kubikerarugendo bigiye gufungura, nibyo abantu bakora mu mahoteli, abantu bafasha ba mukerarugendo kugenda gutembera, abo bose bafatirwa ibipimo kugira ngo barebe noneho ibipimo byimbitse niba koko nta bwandu bwa virusi itera uburwayi coronavirus bafite mu mubiri. Icyo gihe ku bufatanye na RBC tuza gupima abantu bose bashobora kwakira abantu cyangwa se bagahura nabo ngo turebe uko bahagaze. Urakoze cyane Meya. Mbwira abadukurikiye ko turimo dusatira musozo w'ikiganiro cyacu, turimo tureba ishusho y'akarere ka Musanze, isura y'aka karere mwabonye uko yagaze haba mu bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage. Twarebye ku buhinzi n'ubworozi, tureba gahunda zitandukanye za leta, hari VUP, hari Girinka Munyarwanda n'izindi zitandukanye. Twarebye ibikorwa remezo ndetse tumaze kureba n'ubukerarugendo, nibwo bwiganje muri aka karere ka Musanze, nubwo byanagarutsweho ikirayi cy'Umusanze nacyo kirazwi cyagarutsweho cya Kinigi. Kinigi umuntu aragura nani Kigali ati Kinigi igeze kurangahe, izina ryarafashe. Abadukurikiye reka kubanga bw'ibyuma mudufashe twakira abantu nka batatu, hanyuma umuyobozi w'aka karere aze kuduha ubutumwa bwa nyuma dusoza, aze kugira icyo asaba Abanyamusanze cyangwa se n'abandi bari badukurikiye. Mbere yuko tugera kuri umwanya rero, reka dufungure telefone ya 0786 6685 3, mwe mudukurikiye muranabibona kuri screen zanyu, ubwo mwifashishe telefone nuhamagara ujye hirya televiziyo cyangwa usugabanye volume yayo. Benshi bajya bahamagara gashaka guhamagara niyumva, ntabwo biba bihura. Ubwo ariko no gutura i Musanze mu kanya Meya aza kutubwira, ushobora kubona ukuntu hameze kuri iyo, ukavuga uti nanjye ntatuye hariya, ese biroroshye miturire? Uza kuri telefone turete tumwakira, ariko muhe mutubwira ku miturire. Nitwakira umuntu muraza kwiyangana na gukora uko baca mu ijambo. Nta kibazo, imiturire nibyo umujyi wa Musanze ugomba guturwa ku buryo bunoze kandi umeze neza, ari nayo mpamvu ubu turi kuvugurura iki. Reka tubanze kwakira umuntu. BTN, alo? Alo? Mwiriwe neza? Mwiriwe neza BTN. Turakumva cyane, ninde tuvugana, muherereye he? Uravugana na Kayiranga David Merere Kiramuruzi. Ego. Tenda kubaza, uwo ni we muyobozi w'akarere ka Musanze? Namukubariza niba mu karere ka Musanze ariho dusanga ibirunga? Uranabibona ko tubyicaye iruhande rwe. Ahageze. Okay. Urashaka kuzajya kubisura? Okay, Ngoma Rembo arakinguye. Ni karibu rwose, turakwakiriye kandi turakwishimiye. Muri iki gihe se birasurwa? Nibyo twari turi kuvuga, ubukerarugendo bugiye gufungurwa, butangiye gufungurwa, turi kwitegura rwose, bwaranafunguye, abambere batangiye kuza, ubukerarugendo rwose bwafunguwe. Okay, niba ku itariki zingahe buriya? Wowe uzabagana. Arakoze cyane, yarikira mu ruzi ni mu burasirazuba bw'u Rwanda. Ubwo nyaboneka hari ikindi nabashije, ariko mumaze mutubwira kuri ya miturire, ariko nabuze turamwakira, ntabwo dukoma mu gukora cyane. Imiturire rero nk'uko nababwiraga, turi kuvugurura umujyi wacu wa Musanze. Abahaheruka kera hari ubungubu binjiyemo, babona ko hari impinduka, kuko turi kuzamura mu mujyi amazu ageretse, amazu ya etaje niko dukunda kuyita, y'ubucuruzi. Ukinjira mu byo rwose tubibona. Ikindi turi kuvugurura ni imiturire muri karitsiye zitandukanye. Hari karitsiye zisanzwe zituwe imihanda ikase neza, ariko hari n'izindi karitsiye zizabaho kugira ngo tuvugurure neza imiturire. BTN, alo? Mwiriwe neza, turakumva. Muraho neza. Muraho, murakomeye. Ninde tuvuga, uherereye he? Nitwa Bonaventure. Uherereye he? Ndi Musanze mu murenge wa Muko. Yego. Nishimiye kusoza Meya wawe. Muraho neza. Mukomere cyane. Muko muraho. Yego. Nabyara utubazo tumwe nari mfite.
Ehihutishe. Eh nagiraga mbaze ese ikibanza cyo mu mujyi wa Musanze kigeze kurangahe. Ushaka kwatura. Nana hongera nkabaza ikindi ese ari igihe higeze kuvugwa ko umuhanda nama wakwimurwa bitewe n'uko ujya mu kigo cya gisirikare. Umuhanda wuhe? Umuhanda umanuka ujya i Nyakinama. Kuko hagera ujya mu kigo cya gisirikare bigeze kuba ko bawimura ukajya ukanyura ahandi hantu ntunyure hari imbere y'ikigo cya gisirikare se bya bigeze hehe hari gahunda yo kuzawimura. Okay. Murakoze cyane kandi meya wacu twamwishimiye cyane. Murakoze cyane rwose. Murakoze cyane mwamusubiza. Urakoze cyane kuvuga ngo ikibanza cya Musanze gihagaze muri angahe. Burya ubutaka ni umuntu ufite ariko kumvikana birashoboka. Kumvikana birashoboka ko ibibanza biracyahari. Ni karibu abashaka gutura yatura. Urumva utuye no mu mukono, mu mukono mu mujyi wa Musanze. Ubwo urebe iwanyu uko bimeze kandi umujyi uri kototera muko ubwo ibibanza birahari. Ikindi ni ukubahuza gusa n'abafite ubwo butaka tukaborohereza guhererekanya ubutaka bikoroha hanyuma imishinga igatangira. Hari ikindi yarabajije. Hanyuma yarabajije iby'umuhanda wa Nyakinama unyura ku kigo cya gisirikare. Iyo gahunda ntayo, ni umuhanda uzanakomeza ukagerana n'imuhanga, ni gahunda ndende y'umuhanda ukomeje. Ariko hari n'undi muhanda turi guca ubu ngubu muri uyu mwaka, tugomba kunyuza ku Kabaya, ahitwa ku Kabaya, iva mu mujyi wa Musanze ukanyura hirya ku Kabaya ukazatunga mu muko. Ariko umuhanda uri kubakwa ni bwa kugira ngo tworohereze abo muri icyo gice. Abari kuvuga ngo uje gusimbura uwari uhasanzwe. Meya, reka tubashimire amasaha yatugendanye, izindi gahunda za televiziyo kugira ngo zikomeze. Mufate nk'umunota umwe hanyuma mugire ubutumwa mutanga cyangwa cyo muzaba dukurikiye. Murakoze cyane, tubanje kubashimira. Tubashimiye ubutumire mwaduhaye, tubashimiye ko muri abafatanyabikorwa heza. Ikindi nabwira abaturage ba Musanze ni uko iterambere ni iryacu twese. Iterambere turarisangiye, buri muntu agomba gushyiramo uruhare rwe. Turabwira abanyamusanze batahatuye ko rwose bagomba kuza bakajya bashyira n'ibindi bikorwa ku ivuko, nabyo ni ngombwa. Ariko tunahamagarira abandi bo hirya no hino, nk'uko mwabibonye Musanze ni nziza nk'uko tubiririmba. Ntabwo ari ukuririmba gusa, ariko ni mu bikorwa. Musanze ni nziza, rero turabatumiye kandi kufatanye namwe mwese muze tubungabunge ibyo twagezeho. Ibyo twagezeho ni byinshi kandi ni byiza. Icyo tugomba gukora ni ukubyongera, tukabungabunga ibyo tugezeho, tugaheraho twongera ibikorwa. Abaturage ba Musanze ndabashimira ubufatanye, ndabashimira ko muri abakozi. Wenda nagira ngo mbwire abatwumva ko abaturage ba Musanze ni abakozi. Iyo batangiye umurimo baharanira kuburangiza. Dukomeze umurego rero, dukomeze gukora, kuko nta wundi tuzatega akazi kacu, nta wundi tuzatega iterambere ryacu atari twebwe. Dufatanye rero, tubungabunga ibyo twagezeho, tubungabunga ingagi zo mu birunga, kugira ngo n'abakerarugendo bakomeze baze, ariko ntumira n'abanyarwanda muri rusange ngo baze barebe ibitatse Musanze yacu. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Ni umuyobozi w'akarere ka Musanze, twarimo tureba isura cyangwa se ishusho y'aka karere, twarebye byinshi bitandukanye. Meya natwereka, tubashimire mwakoze cyane kuba mugaragaje iyi shusho, ndetse n'abadukurikiye ubutumwa mu bahayi babwumvise, ubwo karibu cyangwa se karibuni Musanze. Murakoze cyane, turishimira kubakira. Reka rero nanyeshimire bagenzi banjye bamfashije kubanga bw'ibyuma kugira ngo aya majwi n'amashusho agere ku bari badukurikiye mwese. Ameze neza, nshimiye Remi Ngabo nziza wari umfashije kuri kamera imbere yanjye, ndetse nshimire na Trezor wari uri kuri tekinike. Namwe mwese rero kuba mwadukurikiye muraba gushimirwa. Mukomeze mugire icyumweru cyiza, munogerwa na gahunda BTN TV ikomeje kugenda ibagezaho. Ndi Celestin Nahibishomoko, nkaba nshimiye umuyobozi w'akarere ka Musanze n'umuremye Janine, niwe twari turi kumwe muri iki kiganiro. Mugire weekend nziza. Ak
Akarere ka Musanze ni kamwe mu turere dutanu tugize intara y'Amajyaruguru y'u Rwanda, kakaba kamwe mu turere 30 tugize igihugu cy'u Rwanda. Aka karere kari ku buso bwa kilometero kari 530. Akarere ka Musanze gatuwe n'abaturage 362. Aka karere ka Musanze gafite ibirenge 15 ariyo Busogo, Cyuve, Gacaca, Gashaki, Gataraga, Kimunyi, Kinigi, Muhoza, Muko, Musanze, Motsi, Nyange, Remera, Rwaza ndetse na Shingiro. Umujyi wa karere ka Musanze uherereye mu murenge wa Muhoza. Na karere k'ubukerarugendo ko muri aka karere niho dusanga icyanya cya parike y'ibirunga mu Kinigi. Aka karere kandi gakikijwe n'ibirunga 5: Karisimbi, Bisoke, Sebyinyo, Gahinga na Mahabura. Ibi birunga ni bimwe mu bikurura ba mukerarugendo benshi muri aka karere gahora gahehereye amahumbezi meza ava muri ibi birunga. Muri pariki y'ibirunga dusangamo kandi amashyamba y'amoko menshi, ibihingwa n'ibiti birebire bigize ubwiza n'uburanga bukurura abantu. Muri iyi pariki kandi harimo n'ibiyaga birimo Icyaburira n'Icyaruhondo, hamwe n'indi migezi iteye amabengeza kuyitegeye. Mu mujyi wa Musanze ho hari amahoteli meza, amashuri, iterambere ku bikorwa remezo igaragarira ijisho. Ibirenze kuri